Nuko ngo Abisiraheli bo bakunda icyo kintu cyane. Dawudi amaze kubikora yumva aruhutse mu mutima. Hari igihe ukorera Imana ikintu ukumva uruhutse mu mutima. Tubahaye ikaze mwebwe mwese mukomeje gukurikirana Mukakarangwa TV. Ikaze turongeye turagarutse kubagezaho ijambo ry'Imana. Nizere ko riraza kubafasha, kandi mbibutsa ko mugomba gukora subscribe, share ndetse na comment. Imbere yanyu rero muri kubona Evangeliste ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana, nizere ko muraza kuryumva. Murakoze cyane, reka tumwakire. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu ko turi amahoro. Hari abapfuye, hari abarwaye, hari abari mu bitaro, abo bose baragiye. Ariko twe tugejeje mu mpera z'umwaka nta kiguzi twatanze, ni urukundo rw'Imana yadukunze. Ndagira ngo umuntu wumva ko bimurimo amfashe dushimire Imana, amfashe dutange ibitambo by'uko turi amahoro, kuko n'Abisirayeli barabitambaga uko umwaka wabaga utashye. Natwe tugeze muri icyo gihe, igihe turimo cyangwa ukwezi twinjiyemo ni ukwezi ko gutanga ibitambo by'uko turi amahoro. Ndagira ngo umuntu wese unkurikiye amenye igihe tugezemo, urebe kuva mu kwa mbere Imana ikurinda. So hari ibintu bikomeye wahuye nabyo, hari ibintu bikomeye waciyemo, ariko Imana yarakwimanye. Ndagira ngo mfashe kuzamura ishimwe ko Imana yahabaye. Reka dutangire dusenga. Turagushimiye Data, uri inshuti yacu, watubereye Imana cyane, watubereye amagare n'amafarasi. Kuva mu kwa mbere uturinda kugeza mu kwa 12 warakoze. Hari abagiye, abapfuye ni benshi, ab'impanuka b'uburwayi, ariko twe turi bazima, turagushimiye. Aya masaha rero nyemera uzubane natwe, ngwino ufashe umuntu wese udukurikiye, uhire umuntu wese turi kumwe hano, uwumvira ijambo rigera aho rimuvana n'aho rimugeza, kandi rimutere gufata icyemezo, ndetse uzube hagati yacu cyane, turemere amashimwe, utwiyereke ndetse utwitamururire. Urakoze Papa, urakoze, urakarama kuko uri mwiza kandi ubereye mwiza abagutegereza bose, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen, amen. Uko umwaka utashye tuzajya tuzagushima, dutanga ibitambo byacu kuko turi amahoro, dutanga ibitambo byacu kuko turi amahoro. Imana yaratwimanye, twahuye na byinshi cyane, kuko Imana yacari byose, yadushoboje kugeza none, kuko Imana yacari byose, yadushoboje kugera none. Amina. Haleluya. Amina. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Intego iravuga ngo muze dutambe ibitambo by'uko turi amahoro. Haleluya. Amen. Tugiye gusoma mu Bami ibice 6, turava k'uyu murongo wa 18. Haravuga ngo Dawidi amaze gutamba igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro, asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, maze agaburira abantu bose b'umutwe wose w'Abisiraheli, abagabo n'abagore, umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'umugabane w'inyama n'umubumbe w'inzabibu zumye. Hanyuma abantu bose barataha, umuntu wese ajya iwe. Dawidi nawe asubira iwe gusabira abiwe umugisha. Maze Mikali mwene Sawuli arasohoka usanganira Dawidi, aramubwira ati: "Ariko uyu munsi ko umwami wa Israheli yari umupfasoni, ubonye ngo yibeyurire imbere y'abaja b'abagaragu be nk'umuntu utagira umumaro, iyo yibeyurira adafite isoni." Dawidi asubiza Mikali ati: "Nabikora imbere y'Uwiteka wantoranije, akandutisha so n'urubyaro rwe rwose, akangira umutware w'ubwoko bw'iteka, ari byo Israheli. Nicyo gitumye nzajya niyereka imbere y'Uwiteka, kandi ku bwanjye nzarushaho kwigira insuzugurwa no kwicisha bugufi, ariko abo baja bavuze bazanyubaha." Nuko Mikali mwene Sawuli aba ingumba arinda apfa. Amen. Intego yanjye iravuga ngo uko umwaka utashye cyangwa uko ubyumvise, uba ugomba kwicara ukavuga ngo kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa kane Imana yankoreye ibintu bingana gute, kuva mu kwa kane kugeza mu kwa munani Imana yakoze ibintu bingana gute, kuva mu kwa munani kugeza mu kwa 12 Imana yakoze ibintu bingana gute. So abakera ikintu gikomeye bajyaga baturutisha kwegera Imana kwari uko bicaraga bakibaza, bakareba imirimo y'Imana yabakoreye, bakareba ibyo Imana yakoze bakabishyira mu bikorwa, apana kubyibagirwa. Ngo bamara kubyibuka bagahita bafata intego yo guhurira ahantu hamwe, ngo bagafata ibitambo byotswa bakabyita iby'amashimwe, ndetse bakongeraho yuko bari amahoro. Ndagira ngo umuntu wese unkurikiye yumve ko Imana imwibukije ijambo ryo gutanga ibitambo by'uko ari amahoro. Hari abacitse amaguru kubera impanuka, hari abapfuye, hari abaryamye, hari abari ku babomboni, hari abafite ababaterura, ariko wowe wumva ntacyo ushinja Imana. Ndagira ngo utegure mu mutima wawe gutanga ibitambo by'uko uri amahoro. Haleluya. Erega ntiwagitambira mu rugo iwawe gusa, wareba na mwene so, wafasha wagera no ku murimo w'Imana, wajya aho bubaka urusengero, wanavuga ati reka rwubake nk'uko Salomo yarwubatse, wavuga uti reka ngaburire imfubyi ebyiri, wavuga reka nishyurire abana, wavuga reka nambike abakene 5. Ariko Dawidi we ngo yaragiye amaze gutanga igitambo cy'uko cyo kotswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro, asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, ngo maze agaburira abantu bose b'umutwe bose wa Israheli. Icyo Dawidi yakoze, yarabafashe ngo arabateranya. Amaze guteranya Abisiraheli bari bari hafi aho, ngo abasabire umugisha. Haleluya. Abatambyi ni abantu bajya basaba umugisha ukagera ku muntu, ni abantu bajya basaba umugisha Imana ikabumva igatanga umugisha. Ijambo umugisha ni ikintu gikomeye udahabwa n'uwo ari we wese. Umugisha wawuhabwa uvuye ku Mana, wawuhabwa uvuye ku mutambyi, wawuhabwa uvuye ku mubyeyi. Haleluya. Ariko umugisha urakorerwa. Haleluya. Utagira ngo umugisha uzaza ugusange mu nzira, umugisha urakorerwa. Nubwo abantu bakuvuma, ariko ntabwo baba bifitiye uburenganzira kuko bataba barahawe kuvuma, aho ku Imana ifite abo yashyizeho bo gutanga umugisha, nibo bahesha umugisha. Hanyuma rero ndagira ngo nkubwire ngo wowe watambutse muri iyi minsi, wowe wabayeho muri iyi minsi, wowe wagiye muri iyi minsi, wowe wicaranye n'Imana, wowe wayibonye abantu bakurwanya, wowe wayibonye ufite ibikomere, ndagira ngo uze dufatane gutegura igitambo cy'ishimwe ry'uko turi amahoro. Aho data na mama batabaye, Imana yarahabaye. Aho inshuti zagiye, Imana yarahabaye. Aho abantu bahagurutse, Imana yarabicaje. Aho abantu bakugambaniye, Imana yarahabaye. Aho abantu bigira inama zabo, Imana yarahabaye. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yarinze igihugu urimo, nayo Imana yarahabaye. Imana yarinze buri umwe mu ruhande rwe, Imana yarahabaye. Hari abo yarindiye mu mato mu nyanja. Mufashe mutegure amaturo cyangwa ibitambo byoswa muzatambira mu bihugu murimo, cyangwa muzatambira aho mugenda yuko muri amahoro. Garuka nka Dawidi. Dawidi amaze kwibuka ahantu Imana yamukuye iriya hirya inyuma mu ishyamba, yaravuze ngo ngomba kugenda nkagaburira abantu. Haleluya! Yamara kubagaburira nkasabira umugisha abantu bari aho hantu, namara kubasabira umugisha kandi ngasubira n'iwanjye nkajya guhesha umugisha nabi iwanjye mu rugo. Haleluya! Ujye wumva ko uri umuhesha w'umugisha, ujye wumva ko ufite urufunguzo, ufite ubutware bwo gutanga umugisha ku bawukeneye, ariko niba ukaba ufite umugisha wo kwinjiza umugisha. Ntabwo tugomba kubaho tuvuga ngo duhesha umugisha abandi, twebwe iwacu umugisha uhabure, ahubwo tuba tugomba gutanga umugisha tukanagaruka kuwuhesha n'abo tubana nabo mu rugo no mu ngo zacu. Haleluya! Nuko ngo Abisiraheli bo bakunda icyo kintu cyane. Dawudi amaze kubikora yumva aruhutse mu mutima. Hari igihe ukorera Imana ikintu ukumva uruhutse mu mutima, hari igihe ukorera Imana ikintu ukumva Imana ukumva ubuze icyo ukorera Imana, hari igihe ukorera Imana ukumva wayiguha wayihobera. Ariko Dawudi we ngo yarabibonye yuko yari amaze guhigura umuhigo, abona ko akora Imana ikintu gifatika cyangwa akora Imana ikintu cyiza cyane. Ngo arangije ngo aragenda ngo arakabyinira Imana, arabyina arabyina arabyina, ariko nubwo yabyinye ntabwo ariko abantu bose banezerewe. Haleluya! Ngo bamwe baravuze ngo mbese ngo akwiye gukora biriya, ngo mbese akwiye no gukora biriya. Umugore wa Mikali we yaravuze ngo yo ngo reka reka. Nuko ngo ni Mikali mwene Sawuli abingumba. Mikali yari umugore wa Sawuli, ariko kuko yasetse Dawidi ngo araseka aravuga ngo yari umupfasoni, mbonane n'ibiri yakoze, kuko yamusetse Imana yishimye, yahise abingumba. Haleluya! Ntawe urwanya umugambi w'Imana, nta n'uvuga Imana itavumye ngo amushobore, ntawavuga ngo aseke cyangwa ashinyagure umuntu w'Imana ngo amushobore, ahubwo Imana ijya yumva ibyo urimo igahita iguhereza ibikwiriye n'ibyo wasabiye abandi. Mureke turinde ururimi rwacu, mureke tubane n'Imana muri byose, so tujye tureba ibyo yadukoreye tubiheshe agaciro kuruta kujya mu mubiri. Tujye tureba ibyo yadukoreye, ntitukabyigambe ngo twumve ko turi abantu baremereye, ariko tujye kumva ko haremereye Imana. Hanyuma rero hejuru y'abami ndetse n'abatware hariho Imana ikomeye. Haleluya! Imana ni nziza. Nari iryo jambo rivuga ngo ibuka, ongera wibuke ibyo Imana yagukoreye, ongera wibuke ibyo Imana yagukoreye. Numara kubyibuka, haleluya, numara kubyibuka warabyibutsa warabitonze ku murongo byose, uvuge ngo Mana ndagushimiye ko ndi amahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Ufashwe uherereye hose, nanjye nafashijwe n'iri jambo, kandi mfashe gahunda yo gushima, nawe ufate gahunda yo gushima cyangwa yo gutegura runaka icyo ugiye gukora Imana bitewe n'ibyo yagukoreye muri uyu mwaka. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Yesu, uri inshuti nziza, watubereye mwiza cyane, uduhuza n'Imana. Hari igihe tujya kure ariko tukibuka ko uhari. Turagushimiye uyu mwanya n'uyu munota rero, turagushimiye kuko uri data kandi kuko uri byose. Turagushimiye kuko nta Mana ihwanye nawe, hari Imana yabanje nta ntizaheruka. Haleluya! Aya masaha turasenze kugira ngo papa uzibane natwe, wumve gusenga kwacu, udushoboze kureba yuko hari ikintu wadukoreye, natwe ntidutanga ibitabo by'uko turi amahoro. Ubyakire uduhe umugisha, ndetse uhe n'abo turi kumwe n'abo mu ngo zacu, kandi uduhire muri byose kuko wabikoze ku bwa Dawudi n'Abisiraheli. Tugusabye bikeya byinshi biduhane n'abera, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen, amen.